I couldn't believe what was happening because I knew this fact is going to change my whole life. I try to do for my sister. I try to give her everything I missed. Cyarambabaje ku buryo nanjye niyo ndi njyenyine nkabitekereza nk'iyo mbitekereje nanjye mbifata nk'aho yapfuye nanjye nkababazwa nawe kuba ntawe mba ndeba.